Nonaha muri studio muri aka kanya turi kumwe n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Thierry. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Mumaze kumva rero iyi nkuru ndetse n'ibitekerezo bitandukanye abantu bakurikira RBA batugejejeho, ariko mu gutangira ubundi mwabanza mukatubwira izi pyramid scheme cyangwa ubucuruzi bwo guhererekanya amafaranga butemewe n'iki biteye bitubundi? Murakoze cyane. Uru ruhererekane rw'amafaranga ruzwi nka pyramid scheme mu rurimi rw'icyongereza ruza mu buryo bwinshi, mu buryo ababishyiraho bagenda bakoresha kugira ngo babone uko bareshya abantu babatwara amafaranga yabo. Hariho abaza bashishikariza abantu kugura imigabane muri za kampani zabaringa zitariho, cyangwa se ibyo bita ngo supermarketing, aho bashishikariza abantu kugura ibicuruzwa runaka kugira ngo binjiremo, ariko ibyo bicuruzwa usanga bigura ibiciro bidashobotse. Hariho rero noneho muri no minsi abitiriye ibimina, akaba ari nacyo uyu munsi ngira ngo tuvugeho. Nkaha ngaha dusanzwe tuzi ibimina, hari n'abantu batanga ubuhamya ko byabafashije kwiteza imbere. Umuntu araza gutandukanya gute ibimina bisanzwe n'ibingibi bya pyramid scheme biri guteza abantu igihombo? Ego, aho bitandukaniye baritwikira umutaka, pyramid scheme baritwikira umutaka w'ibimina kugira ngo babone uko bareshya abantu, babone uko bareshya babumvisha ko ari ibimina, kuko bazi ko ibimina mu Rwanda byemewe. Mu by'ukuri ibimina tuzi mu Rwanda birakora, byateje abantu imbere. N'ibimina abantu bishyira hamwe baziranye, abantu bahuriye ku mwuga umwe. Hariho abafata amafaranga ku mushahara wabo w'akazi wa buri gihe, cyangwa se bacuruza bafite ikintu bahuriyeho. Ariko bangaba rero noneho ba pyramid scheme cyangwa uruherekane rw'amafaranga bo bihisha mu mutaka w'ikimina, ariko mu by'ukuri aho uwazanye igitekerezo ashishikariza abandi kwinjira muri cya kimina, akamwinjizamo undi akinjizamo undi, bakagera nko ku bantu 8. Nk'aba ngaba bo muri no minsi bari gukora nk'abantu 8, aho uwatanze igitekerezo bagavuga ati tujye dutanga nk'amafaranga 100,000 cyangwa se 500 cyangwa se 1,000,000 narenga. Noneho bakavuga ati wowe wazanye igitekerezo winjijemo kanaka yinjizemo kanaka, noneho bose bagenda batanga 100,000 bayahe wa muntu wa mbere. Iyo bayahaye wa muntu wa mbere ahita agenda. Mu by'ukuri iyo urebye wa muntu wa mbere n'umuntu wa 8 winjiyemo baba batanaziranye, nta n'ikintu mu by'ukuri banacuruza, n'ayo mafaranga kuvuga ngo ahantu ava hariho abayakura mu bwizigame bwabo cyangwa mu buryo butandukanye. Nk'umuntu wa mbere afata ari uko abantu 8 buzuye, uwa kabiri agafata ari uko abantu 16 buzuye, uwa gatatu urakuba. Noneho iyo urebye nk'umuntu wa 8 azafata ari uko nibura babaye abantu nka 64. Uko bigenda bikomeza ugasanga abantu baragenda bashyiramo amafaranga ari benshi, ariko mu by'ukuri uwatanze amafaranga ntabwo abazi uwo yayahaye. Bitandukanye rero na bya bimina dusanzwe tuzi, ibyo abantu baziranye bavuga ati amatsinda afite icyo ashingiyeho, twebwe turacuruzanya, ku munsi tuzajya dutanga amafaranga 1,000, 100 cyangwa 20, ariko n'abantu mu by'ukuri baba baziranye. Naho ibi bindi, icyambere akwizeza inyungu z'umurengera zihuse. Icya kabiri, noneho nta nubwo gusobanura neza aho aya mafaranga iyo plan avuga cyangwa ubwo buryo bwo kunguka amafaranga buzava. Icya gatatu, agushishikariza ngo kwinjiza undi muntu. Urumva wowe ngo uzafata ari uko winjije undi muntu, urumva ni ibintu bashyiraho condition. Uribaza uti ubuze uwo winjiza bigenda gute? Aho rero niho ibibazo bigenda bivuka. Iyo ubuze uwo winjiza, ni ukuvuga ngo hari ahantu bigeraho bigahagarara, ingaruka zika. Hari n'umuntu watubwiye ati usanga bafite n'ibiro bakoreramo bizwi. Ese umuntu abwirwa n'iki ko aba bantu ibi bintu ntabwo byemewe, ibi biremewe? Ni iki cyajya gikangura umuntu akavuga ati hariya bishobora kuba ari ubucuruzi butemewe?
kuba ashobora kuvuga ngo hari ibiro nk'ubu ngubu muri no minsi cyane bashishikarijwe no gukora kuri murandasi, kuri gukora kuri internet, aho bashyiraho application ukavuga ngo ukaregisitaringa ukinjiramo, ariko mu by'ukuri ntuzi, baba bafite amazina menshi, hari ayo usanga bise baw'amafaranga, blessing, 7 generation, runana family, economic driver, dynamic team business, happy family, amazina zari menshi. Ariko mu by'ukuri aba bantu uburyo usanga baba babikozemo, hari ikintu bahisha abantu, abantu ba mbere abona kwita abashinze ibyo bimina, hari ikintu bahisha bagenzi babo. We agira gutya akavuga ngo nshinze ikimina, noneho umwanya wa mbere n'uwa gatatu cyangwa n'uwa kane, kuko bazi ko iyo myanya ya mbere ari ifata mbere, ugasanga arawufashe, uwa kabiri ashyizemo umugore, uwa gatatu ashyizemo umwana. Ubwo ni amafaranga azajya mu bantu bamwe, kuko iyo bamaze 8 buzuye baha uwa mbere akavamo, uwa kabiri agashaka abandi, agafata uko ahajemo abandi bantu 8. Mu by'ukuri usanga aya mafaranga ari agatsiko k'abantu bamwe bagiye bagira ngo basarura amafaranga mu bantu, ariko mu by'ukuri babizeza ya nyungu y'umurengera, ya nyungu yihuta. Ikikubwira rero ko ikigomba kubwira abantu ko ari piramide, icya mbere akwizeza inyungu z'umurengera zihuse. Iyo umubajije ati izo nyungu zizava hera, kubwa ati we shyiramo amafaranga gusa uzabibona mu mezi angahe. Ikindi akubwira ngo kugira ngo ubone inyungu ugomba kugira uwo winjiza. Urumva ko bibaye conditionnel. Noneho hariho n'ibintu usanga avuga ati ni inyungu zihuse, wowe ugende winjizemo umuntu gusa nicyo usabwa. Urumva hari ukuntu bafifika abantu ntibabashe gusobanukirwa ibirimo. Rero wenda twavuga nk'ingaruka zivamo. Ingaruka zivamo muri ibi bintu ni nyinshi. Hariho ingaruka zishingiye ku mategeko, nk'izishingiye ku mategeko twavuga, hariho kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, aho usanga aba bantu bizeza abantu icyiza ni ikihe? Ni ya nyungu yihuse, ya nyungu y'amafaranga ngo aje vuba vuba. Icya kabiri, biranyunyuza n'ubwizigame bw'abantu. Hariho nk'abantu bajye ku mabanki bakajya gufata ya mafaranga bizigamye ngo bashore muri za piramide, ngo kuko byo byunguka vuba vuba kurusha inyungu za banki. Icya gatatu, biratesha agaciro ibikorwa bya banki. Banki tuzizigamiramo, turabizi ko iyo wizigamiye muri banki uba wizeye ko n'amafaranga afite umutekano. Icya gatatu, noneho n'aya mafaranga nta burambe burimo muri bya bintu, kuko isaha iyo ari yo yose wa muntu agira cyagafunga mukamubura, ugasanga ibibazo biravutse. Hariho mu bantu turi kugenda twakira, hariho n'abantu usanga nk'umuntu afata umushahara we w'ukwezi akawushoramo ngo uri bwunguke. Wa mushahara, tekereza rero iyo mu rugo bari bategereje umushahara w'ukwezi uri buzane, wawushuye muri za nyungu, muri bya bintu bya piramide, noneho nta kintu ubonye. Urumva ingaruka zishobora kuvamo. Hariho n'abantu bari kurya minerivare zabo, abanyeshuri barya minerivare ngo bashore ngo mushinga wihuta vuba vuba. Hariho noneho n'ibindi byuko hariho n'abantu bari kujya muri za rambere nazo zitemewe, akagenda agatanga imodoka ye nk'ingwate ngo agiye gufata ya mafaranga yihuse vuba vuba, kuko bamweretse inyungu, watanze miliyoni, urabona miliyoni 8 mu kwezi kumwe, mu mezi angahe, ugasanga na ya modoka. Ibi byose n'amake. Noneho n'ikindi, ubwo bucuruzi bw'amafaranga butazwi buyobowe bute? Ese tuzi ubucuruzi bw'amafaranga uburyo bukorwa bwishyira imisoro ntayo. Noneho ikindi, n'ayo mafaranga usanga yirukanka ajya hanze. Ibibazo rero, ingaruka zivamo ni byinshi. Noneho ingaruka zirimo cyane nuko zinaremereye, nuko usanga hafata babiri ba mbere hagahomba abantu benshi. Amafaranga yabo navuga ko agashya. None Dr. Iminota irimo iratugendana. Ibintu bya piramide si bishyashya, birasanzwe, maze igihe mu Rwanda, abantu ariko barakomeza kubijyamo. N'ubuhe butumwa muha abanyarwanda kugira ngo iki kintu kibe ntagire umuntu wakongera kugwa muri ibi bintu bimeze nk'ubushukanyi? Turagumya kwigisha abantu, nibyo n'ubundi turakomeza tubigisha, ariko icyo tubabwira cyane
abantu nibakanguke bumve ko nta nzira y'ubusamo yo kubona amafaranga. Ushobora kwibaza ati se uriya muntu we yakura hehe? Nta nzira y'ubusamo yo kubonamo amafaranga. Uburyo tubonamo amafaranga turabuzi. Niyo ushaka amafaranga hari ibigo by'imari bigira. Abantu rero nibagira amakenga ababirimo babivemo, kuko amategeko arakurikizwa, kandi iyo amategeko akurikijwe hari ingaruka zivamo. Rero babivemo ntibanabisubiremo, ndetse bagira amakenga. Nk'uko natangiye mbivuga, biza bifite uburyo bwinshi. Ubwo buryo rero abantu bagira amakenga bajye babitahura. Igihe cyose bagusabye kwinjira ngo utange amafaranga, uyaha umuntu utazi ngo winjizemo kanaka yinjizemo kanaka, umubwira uti sigaho, twarabamenye ko ibyo ari piramide, kandi piramide ntiyemewe mu Rwanda. Turabashimiye cyane Dr. Murangira Thierry, ni umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Twagarukaga ku kibazo kijyanye na pyramid scheme, uruhererekane rw'amafaranga abantu benshi bakomeje kugaragaza ko barimo kugenda babihomberamo.